ngara abagore batunza abagabo eh biriho cyane ahubwo hingitura zitonde hari abagabo bingitura nabo batari basiga bavuga amena ndasanga umuntu ufite amafaranga mani nge nabaho ni mani cyane cyane babandi bavuga mani eh mani nge mani eh yego mani yewe nawe ngo ushaka gusanga umukobwa utafite kashi mani utafite ifunguro mani izo ni ingitura wambwaho ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari Hari uciye nagara hawe ahawe ni hariya hariya hari imirongo y'umweru ayi nunuwe hano se hari nkiramburi ubayo abanyamahane twumvikane hariya hi imirongo y'umweru niho hawe hariya hari imirongo y'umweru urahamaye eh niho ubugomba gucene urahamaye ndahaguhaye niho hawe urakoze cyane ngo uhaye bihogo yemu umaze ute muhungu wanje yawe ubu tuvugana ibyishimo biransaze bamaye kibanza hano mukora si Kigali ho nice rwose ariko umva nyine numusima avuze kandi ufaraza gato yinyine kajumba munyine ni sava sava wi sava televije eh sava wi kumusa eh aba mukandora kazi cheteme tujye teme oui pour quoi je t'aime ngo ngwiki c'est oui pour quoi je t'aime Umariye somba sinahagusanze nasanze rwe petit frère ture rwe petit frère kinu seven ngodoro dasakorbo ni yihe Naam. Wibuka wakuye mu kabari. Ni nyinshi cyane. Mhm. Twagiye. Inama nakuye mu kabari. Ni ukuvumba mu kinyabupfura. Inama yanjye. Ko nize kuvuma. Nagiye mu kabari kuvuma. Uvuga niba uri umuvumba, uraceceka abari kugura bakagura. Ucicikira kuko iyo uvuze baragusohora. Uri gusakuriza abakiriya kandi uri umuvumba. Waruzi se kwimbwarisha tawugo? Iya mbere ni iyihe? Ni isanzwe. Iya kabiri? Ni isabo yimye. Iya gatatu? Ni iyimu wayihaye. Izo ni imbwa pe. Ntuzabeye muri izo. Nta n'imwe muri izo nawe. Ubere uko ubishaka. Tugende meza ka kana. Ndagukwa bibiliya ebyiri n'igitabo cy'indirimbo. Munankwera bibiliya sandi pasiteri? Mereza hagati y'isimu. Kandi y'isimu si n'umubikira? Nshaka kuvuga ko umukobwa atari isugi. Ni isugi ndabizi. Wabimenye ute? Ni isugi ndamutuma akabanguka. Hey. Gute se? Ikindi arakenewe na benshi. Arakenewe. Akenewe. Baramukeneye abasore benshi bamushaka. Bamushyize ku isoko. Ntabwo ari isoko. Bamushyize muri cyamunara. Mupiganirwe n'abasore banjye. Inkoko ebyiri. Intama. Mugeza aho. Nta soni. Uyu ni umuntu. Gumurereme noneho kanyandiko nzanira inkwano noneho hangaha. Kopo. Yesa. Yo nzanira umutwe wa kanyandiko mbere ukagera.